Iki ni igice cya kabiri twagiranye n'impirimbanyi idasanzwe ikorera Uganda, ihagarariye RUDA muri Uganda, itugezaho amakuru y'uko byifashe, uko babanye, uko bakora, uko babanirana, uko bimeze bihagaze muri Uganda. Yego. Ubwire ibibazo bibangamira umutuze wa buri munsi, ubwo ni kavukire, umuturage waho, yaba Umunyarwanda, yaba umunyamahanga uri muri Uganda. Aho muri Uganda, ubwisanzure bw'abantu mu kwiga, mu gukora, mu guhanga imirimo, mu kubona akazi cyangwa kwihangira akazi, mu gukorana no kubana neza no kubanira n'abandi. Urabona ko ari abantu b'amoko atandukanye. Uganda muri rusange bimeze nk'Ubwongereza, London, bimeze nka Amerika muri New York cyangwa Washington DC. Niyo mpamvu Uganda yahoze ikorana na Dubai kuva kera. Abagande, abantu ba Uganda na za bajya gukorera Japan. Dubai imirimo myinshi, noneho na za Nairobi, imijyi yose hafi yo muri London. Afurika n'Uburaya na za Amerika na za Australia na Aziya, hose Abagande barahitabiriye. Aho ngaho byifashe bite? Abantu bakora bate? Byisanzura bate imirimo? Yego, tukomeze utubwire uko bihagaze aho. Ahantu hejuru twebwe nta kibazo rwose. Yego. Nta kibazo, abiga bariga. Yego. Iwacu nta kibazo. Yego. Iwacu nta kibazo. Yego. Urabizi, isi yacu yuzuye ubwoko abari ku kazi bari ku kazi kabo tandukanye. Yego. Ibihumbi n'ibihumbi by'amoko. Ariko nta kibazo rwose. N'Abanyarwanda bari aho nta kibazo. N'ubundi twebwe batwigisha gukora cyane. Yego. Buri muntu wese ari free gukora ibyo ashaka byose. Yego. Twebwe nta kibazo rwose, tumeze abo numva bose bameze neza, nta kibazo rwose pe. Dushima Imana. Sawa. Tumeze neza. Yego, mukomeze murambe, mukore, mufanye na bidii, mufanye kazi kabisa, mtumike kazi na bidii. Usiku na uchana, mukore cyane. Ushobora kuzasanga ibihugu byinshi mubinyuraho biri aho biri muri mama wararaye, byivuruguta mu ntambara, bihitanisha abenegihugu, bibamara abenegihugu, bakendera bagakoza abanyabwenge bakavumbuye, bose bari aho ngo bari kuvumbukana bene wabo cyangwa bagenzi babo, Abanyafurika bagenzi babo, bahitanana, bicana, barimburana, banaganaho ibisasu, ibibombe, kandi bose nta n'umwe ugira uruganda rubikora, ahubwo bajya kubirangura mu misoro y'abaturage batanze bigomwe, bakabizana kubimarisha abo baturage batanga imisoro. Ibyo ni agahomamunwa rwose. Abategetsi b'Abanyafurika, abanyabitugu bagundira, banga kuva ku butegetsi, bamaze rubanda, bishe rubanda. Uwiteka yararakaye, n'uruhago rwe rwuzuye amarira y'Abanyafurika, amarira y'Abanyarwanda yaruzuye, yaruzuranye. Uwiteka azabagonyora, ni haha niho ruzingiye. Biri hafi kurangira, biri hafi gutungana. Uwiteka agiye kubishyiraho akaherezo, akadomo, iherezo ry'akadomo gato ariko rifite icyo risobanura. Mukomere cyane, mukomereze aho, bantu banjye mpirimbanyi.